seko numva muvuga ibintu nk'ibyo mukashyiramo nge n'umugore akaroka. Erega impamvu udashaka kubwira urumva nimba numvise amagambo umenye ko amagambo asenya hari icyo ibyo bintu byaba ari ukuri cyangwa atari ukuri, ariko nugenda ukaganira n'umugore wa Karori uriya kibura hari icyo nawe umwumva. Ese ubona igiki kikuzanye? Pa, nyine hari ikintu ashaka kukubwira. Haba uri kugenda, hari utwo nari ndiho nirebera hano muri telefone nuze kunderanje abantu. Pa, nyine. Ngo nyine iki? Pa, nyine hari umusore wahunze ushaka kuza hano mu rugo. None se ikintu cyo wari uje kumbwira? Yego. Ese mu by'ukuri warashishurije ari umuntu ufite gahunda? Yego. Kuko nyayika y'ubukuri y'uko washaka urayikwije, ariko si uwo musore waritegereje usanga afite gahunda atari indyarya n'abasore bari hanze? Yego. None se wari wajije amavu n'amavuko yiwe, umenya akazi akora, umenya imba yarubatse cyangwa imba akodesha, ibyo byose waritunze urabigenzura ushaka kuza kumwereka ibi byose umaze kumenya ko byujuje? Yego. Abakobwa bo mupfa kubeshywa mugahuguka, urebe neza mwana wanjye narakubyaye urankura, ariko uyu munsi wa none ushobora kuba utariho ureba neza, utariho ushishoza, usanga uyu ibirara uzanya hashira amezi atatu cyangwa n'inkumva ngo mwatandukanye. Urebe neza, nkeneye umusore muzima ufite gahunda ushaka kubaka mu kubaka, si byo? Yego. Pa, none se uramwemere ko azaza? Nakubwiye ngo ubanje ishoza we kwihutisha ibintu. Sawa. Songera ugaruka umbwire umaze kureba neza iyo ngiyo, ejo utazagwa mu ruzi uhita ikiziba, si byo? Yego. Usanga ugenda rero. Ntabundi Saki. Ariko se. Ntaho ariko ndiho ntari. Umugore wanjye yawe wanjye ndi kwaruka. Ese byageze ko? Ese Saki, nta kintu kizima uzuze umbwire uko uca nkawe kuko mfite ibibazo. Ibibazo se by'iki? Ese nakubwiye ko nafunze akazi? Ndabyemera. Ahubwo bitewe n'ubukene mfite ntabwo wandangira ahantu nafata rambe. Ramberi ni wakwibye? Hari ba Ramberi nzi, ni uwo muri Fitirirwa, undi wa kabiri ni uwa hehe, uwo muri Roto. Barakwibye, ni nde wakwibye muri abo ngabo? Umva ndagira ngo mubwire ngo nabaza na Gatera aho ariho hose, kandi yaba gushakira akabafata. Ariko ushaka kutubaho udabagira? Ntabwo ari ukudabagira, Gatera ashinzwe umutekano, yabafata kandi ndabizi neza ko. Ramberi mvuga ni ya banke. Banke Ramberi. No mu baturage nyine zindi kimwe nabyo eke nimba ari ibyo ngibyo noneho kurarimbutse burundu aho eh aho kujya mujye muri rambe fata ibibazo bya buture byinshi ariko ujya umenya ko wihaye byihare ariko uzi ko rambe ari ikibazo mu baturage noneho kiduteye inkeke imeze gutererwa. Ni ukuvuga ngo umuntu
aragira gutya kubita naka krize kurunaka agahita afatana imbere akaguhatiriza ibintu byo mu nzu cyangwa akaba yaguhatiriza n'imodoka ye ntuzi ntuzi uriya yitwa nde yitwa Oscar Menende ariko umva nkubwe ntuzi uriya Oscar Menende ngo ndamuzi ntabwo umuzi ntabwo uzi ko arafite inka y'inzunguye yaguze amafaranga nanjye ni uko ikimasa ndagifite ibaza kuba baramuha ibihumbi 200 akabyungukira habura iminsi 3 asigajemo 10,000 akiruka mu mudugudu wose akiruka nka kagari akagera gute akaba umuntu ugira gute ubimuguriza inka ntabwo bayishoreye kandi yagombaga kwishyura 10,000 inka ye akayigumana amafaranga ye yarayishyuye byararangiye n'iki niki cyatumye abimbwa ariko ubundi viye n'iruheru rimere igifaransa n'icyongereza ni iki ni papa papa rero imva nyine ako kanijemo ko atari kazi ariko ubundi wazajya ugabanya agasuzuguro we gusa cyagenzaga igikize papa waretse ubukwe bwa mushiki wacu akabwihorera koko nguki ubukwe bwa mushiki wacu kumva yamureka pe ntajya gushaka umugabo rwose papa akamwihorera tukazamushakira undi mwiza twizeye ariko se jato kuko uretse kubeshya mushiki wawe mufiki hasi icyo dupfa ariko ashobora kuzana umuntu rwose papa akatubwira inyana y'imbwa bubi bubi kandi byatubabaza nawe byakubabaza uretse kubeshya mushiki wawe kuwanga ko ajya gushaka umugabo uzamwirongorera cyangwa none se namurongora ariko numvaga twamushakira iterambere nka mushiki wacu nimba se we afite gahunda yo kuba afite uwo bakoreye yagenda akava mu rugo akajya kubaka urugo rwe urumva bikureme ni wowe uzamuhahira ntabwo ari njye uzamuhahira ariko uwo muntu ngenda umva rwose atari umuntu twakamushimiye ntabwo umwiza wenda wari wakwishakira cyangwa se reka mfite n'inshuti zawe nyinshi zimushaka buriya niyo mpamvu ariko se jado kuvura umwana ugira umunwa urinze uba umusore ungana gutya umunwa warakurenze nk'uwo munwa wawe uwo munwa rero nutakwica uzagukiza rwose ariko papa ubyigeho mushiki wawe oya uzi ikintu gikwiye ubu ikintu ngiye gukorera ngiye gushakisha ahantu hari uruganda rwa supagoro ngure nk'inusu cyangwa ikiro nze nkuhome ku munwa neza nkuhuze neza umunwa wawe ntuzongere gufunga wose se kubona ufite umunwa ushaka no gusengera mushiki wawe nkaho wamuretse ngo ajye gushaka yubake nawe ya papa wa muhungu ukuntu namwumvisha muvuga ejo ariko se ubundi jato urugo ni urwawe cyangwa ni urwanyu oya nyine ni urwawe ariko imfura nase birangana ujye uri imfura yanjye se wowe nturi n'umbyaro ya kabiri nturi n'iya gatatu imfura uri imfura yanjye mu wuhe buryo oya papa ariko ngomba nanjye kugira ngo ntekereze amaguru kuri imbere ye ihute vira mu rukatsi sinongera no kumuvuga ndongera kumuvuga ndaguca mu rugo rwanjye ugende ujye kugwa ku gasozi wa mbwa nk'iki imbere cyahere kidashaka ko mushiki wacyo yakubaka nk'abandi bagore ngo nawe yubaka umugore nk'abandi niki cyatumye abimbwa ni rambere se atari rambere ni iki se rambere ahubwo nibaza n'abantu bise abana babo rambere ariko ubu nta kibazo ushobora no kumwita rambere afite imyaka 40 ibi ni inzaduka n'ibya bintu by'inzaduka tugenda tubona n'amadini nk'ayo none nawe urashaka gusara ugasara muri ubwo buryo sara neza ariko ikintu bita rambere ndajya nkwiya ukeneye agahenge nyakuguriza kugira ngo uzajye muri rambere wumva rambere ariko reka ntabwo nifuza ko wakomeza kuba imbwa urumva ariko ihangane ibyo byose ubyihere nyine urabizi ko nabonye ziriho kiringa ndagira ndabizi ibyari kimasa ntuzi ko ntiziritse ubu rero nashakaga umuntu ntarambere nibura ngatanga ingwate kuri icyo kimasa bajya kugwagira inka bakubwira ngo kiri bambwiye ko ubundi reka mubaza ubundi bahita gira inka gusa cyane gira inka mu nyarwanda nibyara uko nzaba undi nawe uzamworoza nzamworoza ariko ibaza amakosa ugiye gukora ku izina ry'imana amakosa ugiye gukora kuvuga ngo ufashe inka wagombaga koroza abandi warangiza ukagira gute urumva warangiza ukagira gute nirambere harawe sawa uzi icyo wavuga ibyo ni ibikoza gato kuyibyo
Kuriki? Ariko jya uba mukuru ntawe uvuga ibyo. Uwo mugani navutse musanga ni nko kwikaza cyangwa se wenda byandi bavuga ngo inkubisi ya yayitarukiriza ni turakira aha inkubisi y'iki turakira. Jado! Krame! Fayo hano sanyi nani soni gusa. Hano tanditsemo ntabwo ari keza. Ajya yandava imbere ariko ubundi reka mubaze. Ubumvishe amagambo yose waje guhurutira imbere ya papa. Aya yese mbere. Ngaya, urayo wese. Washaka kuniranya na papa rero urase. Aya sha wowe tuza. Ndakwiyamye. Reka nkubwire, utazamuka. Utazamuka ukanatusha gatoya. Utabona ngo urukuri mukuru wanjye. Ntanakurobora she. Nakurobora twangira ute nakurobora nese kabaje mubaye urajye gutura ku bijyana sibyo kazi sana muri urugo umva mwiyame agasuzuguruzanya ha ya nabe byaza gukunda narakubwiye na papa kiri hano nari kusubiriramo nimba umuhungu nta kazi afite uramuzana no kumara iki aza gutungisha iki se ariko kuki utajya ureba kure habura aho wabyinye bavuze ngo shiri Sheri babiga muhiye ntunza se babitogosa mu bihe birara. Akaye kazi se aho nzajya nzaguhamagara uzunuke. Ariko nta nta gutunguzaga kwa n'umugozo kutusha ni rubyaro rwawe. Indese. Oye wowe. Akubundi ngira ubwenge cyangwa. Oya sha ubwenge ndagukira. Bakabona akagena n'ubushati bube gose. Ibonga ara mwugo. Kwivuga ngo ubushati bube. None se kabane kubaza ugiye kuzana inzereze muri urugo, sibyo? Uzi n'ahantu twavuye no ku papa tuvunikishe. Urarambabaje cyane uvuze ngo ngo wakunda n'umuntu wakunda n'umuntu ngo wabonye amafaranga amafaranga ntayagira ubwo ngubwo ahubwo n'inzererezi ngo kiraga zungu narano ku muhanda hanze wewe wasaze ngo wabonye umuntu ukunda ngo washishoze ubundi akunda kabanza utarinze kwiyahuza amagambo uramunze oya sha none se ngiye kundunga no mu gipawu namenya ngo ute n'inzererezi kane kagubwire turaserera ugomba kugitira oya Njye mbonye n'imyenda yiye. Tasi utamenyera akana ndakuruta. Ku mundu utazukaza ni bishega hanga wumva ari ibintu bizima. Ntaguruka mvi imbere ubwo ratangiye. Oya ntago ntangiye ahubwo umva mubwizo kuri. Reka mubwizo kuri Belise. Utabona umuntu akwihorera. Narakumanyura njye uvuga ngo ndi njyana yimbwa. Cya ndimbwa. Nimbwa se ndi ndi ufite umurizo. Mu bwoko bw'imbwa ndiye ndi rukuba shyamba ndi rwoga binari ndi rwaba kwisi ndi yihembwa. Nono ngabwira ubwoko bw'imbwa ngiye ndi mahonga. Oya tusasinzo bigano no bivuge. Sasinzo bivuge. Ni wowe bwoko bw'imbwa. Ariko reka mbaze ngo utazabona ngo uruta umuntu ngo ugaragaze ngo urabyibushye nahita nkuhindura akadodo urushingiro rubona nagukisha bugufi we nkakuringaniza wowe njye ndi inyana yimbwa ubundi rwawe kwicyara kuba ngo rukuba shyamba n'ubwongo bwe neza ndi basi ndi n'umusega wapi ndi imbwa yiyubashe se wapi ahubwo wate mu bwoko bw'imbwa natazi ubwawe ahubwo njye nagiye nzanakumera njyewe unagumya kuguma uroro gusara gutyo njyewe wangungana gutyo nakumera njyewe Papa nazo rambona. Sashiri umubajwe na televiziyo cyangwa nuko. Oya. Jewe ngo kubera nkurikije uburyo waruje niyo mpamvu nkubwiye ati urumva se akayaga karimo kuza neza. Kayiga nta kibazo gushe nawe nta matakigira. Ndahari umuhungu wari utwaje Adonira amakiriye arambwira ngo Mzee wa mshumba ziku mungu ya huo gato yako inayirigwa ye Aji kuifamu kuyo ye Taho mje gos Mbaga musha akapu Tari chuna shaka kumibadizi Uya, ndo bana hati wazi Wa amira, ya za mtu mbili Aya, waya na acho Na acho reka Mza agaruka Ya mawe kumungu ya muku wali zako na hati wazi Aya, aya Chete tuturi kumungu ni mshaka kuibadizi Okay Mbwira ko umugore asi tindaje kumureba. Mbwira ko naje kumureba gusa nzagaruka. Kuki? Ese shira cyangwa ngo mbigire nini? Ni kuri. Ese wajya mugire ni koko.
I'm going to go to the house. Nzajya mu kazi kazajya mu mezi.